Ngiye kugusuhuza nshuti muvandimwe, nkwifurije igitondo cyiza. Tumaze iminsi twiga icyigisho cya kane kiboneka mu gitabo cyitwa Inama ku mirire n'ibyo kurya. Ubu turi kuri paje y'ijana, ni ku kagingo k'ijana na 151, ku cyigisho kivuga ngo imirire iboneye, kandi uyu munsi tugiye kugisoza, tuzakurikizeho igitaha ejo. Tugiye ku ngingo ivuga ngo kugirira icyizere inama mvajuru, inama ivuye mu ijuru. Mbese uyigirira icyizere? Imana ishaka kwigisha abantu benshi bari mu bice byose byo ku isi uburyo bwo gutegurira hamwe indyo igizwe n'imvange y'amatunda, impeke n'imboga nk'ibyo kurya bifite ubushobozi bwo gutunga amagara yacu kandi bikaturinda indwara. Abatarigeze na rimwe biga gutegura ibyo kurya bifite intungamubiri tujya tubona ku masoko, bakwiriye gukorana ubwenge bakigira ku byo kurya biva mu butaka, kandi bazagenda bahabwa umucyo werekeranye n'imikoreshereze y'ibyo byo kurya biba byeze. Uwiteka azaberekera uko bakwiriye kubikora. Amen. Utanga ubuhanga n'ubumenyi akabuha abantu be bari mu karere runaka k'isi, azabuha n'abandi bantu be bari mu bindi bice byo ku isi. Uwiteka umugambi we nuko ubutunzi bw'ibyo kurya bwa buri gihugu butegurwa ku buryo bubasha kujya gufasha abo mu bindi bihugu babikeneye. Nk'uko Imana yahaye Abisirayeli imana ivuye mu ijuru kugira ngo ikomeze kubesha abana b'Isirayeli, niko n'ubu ngubu iha abana bayo bari hirya no hino impano n'ubwenge bwo kumenya gukoresha umusaruro uboneka muri ibyo bihugu mu gutegura ibyo kurya byo gukoresha mu mwanya gukoresha inyama. Umugambi w'Imana nuko abagabo n'abagore n'ahantu hose baterwa umwete mu guteza imbere impano zabo, bihatira gutegura ibyo kurya bifite intungamubiri kandi biva mu musaruro mu butaka bw'iwabo. Nibahanga amaso ku Mana bagakoresha impano zabo n'ubuhanga bafite kandi bayobowe n'umwuka wayo, bazamenya uburyo bwo gutegura ibyo kurya byuzuye intungamubiri bakoresheje ibintu byera mu butaka iwabo. Icyo gihe rero bazaba bashobora no kwigisha abakene mu by'imirire uburyo babasha nabo kwibonera ibyo kurya bazajya bakoresha mu mwanya w'inyama. Abo bazaba bafashije nabo bazajya bigisha abandi. Bene uwo murimo kandi ukwiriye gukoranwa ishyaka n'imbaraga. Iyo uza kuba warakozwe mbere, abantu benshi kurutaho muri iki gihe baba baramenye ukuri kandi bakakumenyesha abandi. Nimureke dusobanukirwe n'inshingano yacu kandi tunayikore. Ntidukwiriye kuba abantu bahora bishingikiriza ku bandi kandi batagize icyo bimariye ngo duhe dutegereje ko abandi baba aribo baza kudukorera umurimo twashinzwe n'Imana. Mbega inama nziza! Imana iduhe umugisha wo kubiha agaciro, kandi reka nkurarikire icyigisho cya gatanu kitubwira ngo imikorere y'igihugu.